neza abakurikiye Isango Star TV nkuko mumaze kubimenyera ikiganiro The Partner Show aho tuba tuganira kuri gahunda zitandukanye zigenda zikorwa n'imiryango nyarwanda itegamiye kuri leta, ibigenda bikorwa n'urubyiruko mu kunganira gahunda za leta ndetse no guteza imbere igihugu n'umuturarwanda mu buryo butandukanye. Uyu munsi rero nkuko bisanzwe muri kumwe nanjye Ndamukunda Olivier ndetse na Murega Jean-Jacques. Baramutse uti? Baramutse sawa. Weekendi urayibona ute? Imibare ya covid irimo iragenda yiyongera. Covid imeze nabi cyane. Kwirinda birakomeje. Niko bimeze. Ngira ngo rero ntago nanone turi twenyine, turi kumwe n'abatumirwa, turi kumwe na Muhire Jean Claude akaba ari social entrepreneur akaba na humanitarian activist. Muhire Jean Claude amaze imyaka 8 akora mu bijyanye no kuzamura abaturage bakennye harimo abagore ndetse n'urubyiruko. Muhire Jean Claude azwi kandi ku gitabo cye yanditse cyiswe I Live You Today, aho aba avuga ku bijyanye n'uburinganire, ndetse ngira ngo yakoze na filme yitwa Eliza ibigaruka ku karengane cyangwa se n'ihohoterwa rikorerwa mu ngo ku bana ndetse n'abagore. Muhire Jean Claude yagiye agaragara mu biganiro bitandukanye ndetse no mu bindi bigiye bitandukanye harimo guha urubyiruko ububasha, empowering urubyiruko ndetse n'uburyo bwo kwihangira imirimo no guteza imbere nanone abana batoya. Muhire Claude twishimiye kukugira mu kiganiro uyu munsi. Akoze cyane Olivier. Turi kumwe na Aline Iraguha akaba afite company yitwa Ali Farmers Group Limited, akora ibijyanye na agriculture. Aline Iraguha nawe ni umukobwa ukiri muto wahagurukiye kuba rwiyemezamirimo, ngira ngo yitabiriye Global Social Innovation Challenge yabereye muri Amerika muri California, za no kwegukana umwanya wa 2. Kuri ubu rero Aline ni umwe mu bakobwa bakiri bato bakora ibijyanye na entrepreneurship, kwihangira imirimo, yaba kubihugurira urubyiruko ndetse no kubikora nawe kubishyira mu bikorwa. Aline, great to have you today. Thank you. Yes, Jean-Jacques, niba batumirwa dufite Barasobanutse cyane. So twahera kuri Muhire Claude. Muhire Claude afite organization yitwa Love the Kids. Watangira utubwira ku bya iyo organization ndetse n'ibikorwa mukora. Yakoze. Feel free to express yourself in any language. Okay. Wait, let me use English. All right. Love the Kids is a registered Rwandan-based organization with a mission to improve the well-being of socially and economically disadvantaged children. By disadvantaged, we mean distinguished category of children in need. Those include the orphans, the former street children, the children who live with the family that live under extreme poverty, and so on. So we work to promote the lives of those children, specifically by providing to them access to quality education. We have what we call a fully funded scholarship program, whereby we provide the scholarship for those children who don't have access to all means, so that they can be able to access schools. So far we have more than 50 children who are enrolled in different categories of schools. We have them in primary school and in secondary school. Luckily, we have the 3 of them who are going to graduate or to complete the secondary school this year. And we also have 7 who are passing the O-level examinations. So it's been an amazing journey for us to have these amazing people who are our beneficiary. So the other program that we do is to the family welfare, whereby we empower the family of those children to change their mindset. People who are living under extreme or maybe poor living condition, they face so many challenges, but the most critical challenge is their mindset. Some of them are not educated enough
and they cannot easily believe that their children, even if they are living in poor condition, their children cannot become a productive member of the community or maybe of the country. So we believe in empowering also the family because we support the children who are living in their family. We don't have like a center who hosts the children on a regular basis. If I go back to my personal story, before creating Love the Kids, I was a volunteer in one of the orphanage. And then the government of Rwanda brought a law to close all the centers so that there could be a reintegration of the children in the family. So that was an idea that pushed me to creating the organization. But also my personal experience is that I became an orphan when I was so young, so I was 12. And then I feel the struggle of being raised by a single mother, or maybe I was raised by my grandmother in rural Rwanda in the Huye district. So life was almost hard. So I feel the struggle of being raised by someone who is not capable of providing every single need. So, and then I wanted to contribute with a little of experience I got at the orphanage. So I had a lot of story making a movie because of the story I saw at the orphanage. The people who come to visit the children, instead of maybe supporting them, they just want to adopt them, and then when they live in the family, they start to mistreat them, which brings some kind of violence, raping them. So I just wanted to share the kind of story which seems to be silent, or maybe not recognized by the society out there. So the foundation provides this empowerment of the family, the education, as well as the community outreach. So we also want to tell the community out there the issue of street kids, the issue of being vulnerable, etc. Thank you. Yeah, thank you so much. Back to you, Alwyn. Tell us about yourself and the journey of becoming an entrepreneur. Okay, thank you so much. So my name is Adine Iragwa, and I'm currently a student at African Leadership University. So my journey of becoming entrepreneur started in 2017 after I finished my high school. So by the end of my high school, I had no idea of what I wanted to be in the future. I didn't know what I wanted to be. So I joined Akila Institute. That's where I started my university. And from there, I studied business management and entrepreneurship. And at school, we had a lot of opportunities, mostly in entrepreneurship. So I could take advantage of those opportunities. And that's where I started the idea of becoming an entrepreneur. So we had all the facilities which helped us to improve on whatever I wanted to be. So at Akila, we had an incubation center which was training us to take our ideas from idea to action. And from then, there is a competition which came, which is called Heart Prize. So I had to participate in the competition. And then I had the idea of doing agriculture. But I didn't know exactly what I wanted to do in agriculture. So I did a lot of research, different agriculture innovations, and I come up with hydroponics. So hydroponics is a system where you grow plants without using soil. So I did a lot of research on that, and I decided to develop it. But my mom inspired me to do that because she used to grow flowers at home using water only. So then I was like, why not we can do this as a business? Why not to develop this instead of growing flowers so that we can grow other vegetables? So from there, I did a lot of research, and I found that it's possible to grow other different vegetables, and I started from there. Yes. So as you said, you started entrepreneurship, right? Yes. So how did you become an agriculture farmer? Okay, so I didn't study agriculture, but it became my passion. So I did the research about agriculture, and I felt like I want to go for it. Because in our day life, we can't live without food. Yeah. So, and we need to be healthy. So we need to consume healthy food. So that's why I was like, let me focus on this, something we need in our daily life.
and also bring some innovation out of it, because we are used to traditional agriculture where people go use hoes to dig. So this time, the kind of agriculture I'm doing, it's with technology and innovation. Like as I said, hydroponic system, you don't need to have land to do the agriculture. You don't need to have big land to grow whatever you want to grow, but a small system which can help you to grow it. And you can grow it anywhere, indoor, on the rooftop, anywhere. So can you describe your company, Ali Farms Group Limited, and how it does positively impact the community? Okay, Ali Farms Group Limited, it's an agriculture company with a mission of empowering youth through sustainable agriculture. So what we do, so far we grow fruits and vegetables. So that's what we are specialized in. And we also use hydroponic system. So we grow lettuce and strawberries in hydroponic system. But now we are also growing on the ground, but using drip irrigation system. So now we are growing watermelons, and soon we will harvest. So yeah, and how we impact the community positively is that we are creating jobs, because now we employ more than 6 people, and those are permanent employees. So we pay them, we train them on how to do the agriculture, and also we give them basic needs. Yeah, and also we have focus in providing healthy nutrition. So we make sure that what we produce is very healthy and fresh. Yeah. Excellent. Jack, ngira ngo ibyumvikana nuko ibijyanye no guhanga imirimo ndetse no kwiteza imbere ntago byahariwe ba rwiyemezamirimo bakuru cyane. Ngira ngo iki ni ikigaragaza ko u Rwanda rufite urubyiruko rukora ibikorwa bikomeye cyane. Nakunze story ya Jean Claude Muhire, ngira ngo nabonaga wandika nk'ufite ikibazo ushaka kubaza. Akoze nagerazaga kureba ikintu bahuriyeho bombi. Nasanze ikintu bahuriyeho bombi ari bose n'abajene. They are even both entrepreneurs. Yes, they are young. Kandi ibikorwa byabo babitangiye bari motivated by the other circumstances, whether parents and the conditions babaye mugira nka Claude yabivuze. Arine nawe yagaragaje ko yakoranye na mama we cyane, amuhana na inspiration. Ikindi ni innovation mu byo bakora. Ari nacyo kintu abajene bacu uyu munsi basabwa Keneye. Urabona ko ari abantu bavuga ibintu byabo neza nakunze narine ko akora ibintu atize, ariko uburyo bisobanura je nahoze numva mu cyongereza gike cyanjye umva amaterime ari technique hydroponic ngira ngo ntabwo byoroshye. Rero mu by'ukuri turaza kubisobanurira abakurikiye Sango Star TV. Ariko hagati aho nyine mfite ikibazo nashaka kubabaza bombi. Ngira ngo bose mu Kinyarwanda, turi bacu bose mu Kinyarwanda, nubwo turi uje kugerageza ku mixinga indimi ko mbese kugira ngo hari abatumirwa bacu nasobanukirwe ko mbese ko ari abantu bagiye hanze n'ama experience yawe ari mu ndimi z'icyongereza, burya ntiba byoroshye gusobanura ibintu muri experience ufite mu rundi rurimi, ariko kiza no kubumva Ikinyarwanda. Twumvise hakoze ibikorwa bitandukanye, wenda nagira ngo umwe tubwire igihe yatangiriye, ariko noneho nk'umujene ubwo binatuma n'abadukurikiye babandi bafite imbogamizi zo kuvuga ngo sindahera he ntangirire he, the starting point iyo jane yabo bayituganirizeho,
ndetse tubwire mu by'ukuri aho bahuye n'amafaranga byo gutangira ibintu byose kuri iyi si bisaba amafaranga batubwire iyo experience aho bahereye n'aho babana ubushobozi bakoze mbereye kuri Muhire. bakoze igihe natangiye muri 2015 ariko gushinga umuryango utari uwa leta bisaba ibintu birenze amafaranga kubera ko ntabwo ugiye gukora ibikorwa ushora amafaranga mu bantu nakunze kubigarukaho akenshi usanga kubera ko ndi muri domaine yo gufasha abana baba mu miryango usanga udakeneye kubaha amafaranga ahubwo ukeneye guhindura imyumvire ariho rimwe na rimwe ushobora gukoresha amafaranga kugira ngo ubone n'ubushobozi burenze bwo kubabwira. Njye rero gitangira icyo gihe byabanje kunsaba kumenya ibibazo bafite kubera ko akenshi ushobora gusanga kumva umuntu ariko ntumenye ikibazo afite cyangwa ukanumva ikibazo afite ari uko akikubwiye ariko mu by'ukuri ugasanga ikibazo akubwiye si cyo afite. Icyo gihe rero dutangira urumva gushinga umuryango gushaka ibyangombwa gushaka abo mukorana na mbere yo kugera kuri ba bantu kuko nabo mukorana bagomba kubanza bakumva koko niba icyo kibazo gihari kuko buriya n'umuryango utegamiye kuri leta cyangwa se mu yandi magambo umuryango udaharanira inyungu uba wemerewe gukora ibikorwa biharanira inyungu ari naho rero umuntu ashobora kwita ngo ni social entrepreneur wenda yakaba ari business entrepreneur kubera ko ibikorwa gukora biharanira inyungu ariko zifasha abantu n'ubundi badaharanira inyungu ugasanga rero nabyo hazamo task nyinshi cyane. Rero mu by'ukuri igihe ntabwo natangije amafaranga natangije ubwenge bwanjye na experience yanjye icyari gihari nuko numvaga ngo iki gihugu wenda tutagiye no mu mateka kimaze imyaka 27 giciyemo hari abandi bana babimfubye nko muri ibi bihe cyangwa bakajya ku muhanda bakaba mu muryango itishoboye bakavuka wenda ku bantu bakiri bato bakavuka ku bantu bahohotewe ugasanga ibibazo bibaye byinshi ariko mu by'ukuri n'ikibazo gihe nagiye mpura nawe impamvu ushaka kuvuga ko nta mafaranga nashaka kumva histoire ya buri wese nk'uko nanjye navuze iyanjye ngo ndi umuntu wabuze ababyeyi wenda ukiri muto nabuze mama wanjye nkiri muto nyarwa na mukecuru wenyine kwiga bigoye ariko icyo nashaka kumva nagira ngo numve n'izindi nkuru z'abantu bakiri batoya noneho bakiri muri ya myaka aho usanga rero kwari gukora n'ibintu twakwita nk'ubushakashatsi kugira ngo tubanze tumenye ngo icyo kibazo kiri nyuma rero urumva nibwo nakoranye n'abandi dukorana na ekipe hanyuma noneho tugashaka n'ubwo bushobozi akenshi imiryango itegamiye kuri leta usanga ubushobozi bitura mu bafatanyabikorwa cyangwa mu baterankunga ariko nanone ntabwo ari ugutera inkunga kubera ko ibintu bihari ahubwo ni igitekerezo nk'uko dushobora kubwira Isango Star dufite umwana wenda babyaye undi tumukorera ubuvugizi wenda mu buvugizi ntabwo ari uvuga ngo tumuhe amafaranga harimo no kumenya wenda n'uwamuteye n'iyo nda urumva biba bisaba collaboration n'abantu ariko ubu aho tugeze nyine turi mu muryango urumva twatangiye dushaka ubushobozi dushaka n'ibibazo kuba twaravuye mu gitekerezo tukaba dufite abana ubwo tumaze kugera ku bana barenga 200 ko dukorera mu karere ka Nyarugenge n'akarere ka Huye ariko muri abo bana 200 tuba dufitemo abana barenga 50 twishyurira amashuri tukaba tumaze kubigisha n'iwabo kubahindura imyumvire twakoze ibimina by'ababyeyi donc aho bahura bakaganira bakanizigama tugerageza no kubisanisha gahunda za leta n'ubwo umuryango udaharanira inyungu ariko ugomba kugendera ku mategeko y'igihugu kandi nakenshi abo bantu usanga bakeneye n'ibindi bintu impamvu bahura bakizigama nuko baba bakeneye mituweli ushobora kumugurira mituweli akumva ko uzahora umuha ariko tuba dushaka no kumva ko nawe mu bushobozi buke yatanga rero niba baba ushobora guhura bagatanga 300 n'urugero harimo abatanga 300 ntabwo ari amafaranga menshi numva mu kwezi ni 1000 ariko umwaka ushobora gushira mituweli yayibonye noneho harimo n'ikindi kibazo cy'uko ushobora gufasha nk'umwana umwe ariko ava muri famiye y'abana nk'umunani n'urugero ugasanga rero icyo nashaka kuvuga nuko ubushake burari bwo gufasha ariko ubushobozi n'ubuke par rapport y'ibihari
kubera ko ushobora gufasha umwana umwe niba umuhaye n'amakayi 20 ariyo yigana ku ishuri yagera mu rugo akavuga ati okay murumuna wanjye nta makayi afite reka muhe 10 nanjye njyane 10 mu by'ukuri ubushobozi burenze ibyo twebwe dutekereza ariko gahoro gahoro bigenda byumvikana njyewe nemera ko gukora kuzana impinduka nziza muri sosiyete atari ugufasha abantu benshi ahubwo ni ugufasha bake gahoro gahoro kubera ko usanga nk'uko tuvuze ko hari abanyeshuri 3 bagiye kurangiza amashuri yisumbuye ni ikintu gishimishije kumva ko hari abantu wenda bashobora kurangiza bafashijwe n'umuryango kandi nabo bibazo byabo wenda hari na gahunda ariko twakomeza kubafasha n'ahandi muri make ni amafaranga natangije. murakoze cyane. Okay, murakoze. Njyewe nagize igitekerezo muri 2017 aho hari haje competition yitwa Heart Prize. So competition yari ifite theme yo kugira ikintu ukora kiri innovative kigachanginga ubuzima bw'abantu 1000. Ubwo nyine naratekereje nkora research ariko kubera renzi ko agriculture ubuhinzi niyo backbone y'u Rwanda nicyo kintu to dependingaho cyane. Naravuze nti washaka innovation mu buhinzi nka developing ariko noneho ndeba nibiri around yanjye se ibyo mbona byo ni gute twabyaza umusaruro. So niho nasubije amaso inyuma ndeba ukuntu mama agrowinga indabo mu rugo akoresheje amazi gusa nta taka ntaki ari amazi gusa. Ndavuga se ibi bintu byavamo ikindi kintu twakwezamo ikindi kintu twakwezamo imbuto twakwezamo imboga. So nibwo nakoze research nkora research kubera iyo competition umuntu yagombaga kujyamo afite n'abandi ba teammates babiri. So nkora research ndeba n'abandi bana twari tuziranye mbona bashoboye dukora research tuhuriza hamwe dukora presentation tujye muri competition babona biri innovative bihuje na criteria bareberagaho. So turanayitsinda. Tumaze gutsinda competition twabonye amahirwe menshi kuko iyo competition haba harimo abantu benshi batandukanye bo muri sectors zitandukanye. So twahise tubona amahirwe menshi bakaduha ama trainings bakaduha resources zose twari dukeneye ariko byose byavuye muri passion kuko twari tubikunze. Niyo mpamvu twabonaga uwo mwanya wo kugenda tukajya muri trainings, niyo mpamvu twabonaga umwanya wo gukora research twavuga ati reka dufocusing kuri ibi bintu tubi developing. So nyuma y'iyo competition rero haje izindi competition nyinshi. Hari indi competition yaje ya world wide conservation yabereye muri Impact Hub. So aho ngaho uko twajyaga muri competition twavaga dukoze connections tubonye aba mentors batumentoringa for free kuko bari bumvaga igitekerezo cyacu ari igitekerezo cyubaka kizafasha society. So urebye n'amahirwe menshi twagiye tugira. Ubu capital nakoresheje ntago navuga ngo ni loan nafashe muri bank. Nabanje gukora ariko mbere yaho ama competition twajyaga yo twatsindaga baduhaga amafaranga. So baduhaga amafaranga tukayasavinga amwe twayakoresheje prototype ari byo igerageza andi turayasavinga ku buryo nyine ariyo turi gukoresha ubu ngo. Yego. All right. Tumuri wacu barakoze cyane kudusangiza experience yabo urugendo uko barutangiye. Olivier abatumirwa bacu bashobora kuba inspiration ku bajene badukurikiye ariko ubwo nanabaza n'ikibazo mu by'ukuri ntabwo byoroshye ntabwo ari ibintu byiza ngo umuntu yitereke ibintu byiza ngo byitereke imbere ye. Urumva ko mu rugendo hari icyo bakoze, hari mentorship, hari trainings, hari competitions, hari n'ibindi wenda batabasha kutubwira babashije gukora kugira ngo bagere aho bageze uyu munsi.
ariko se burya umuntu agira impamvu zituma umuntu akora ibintu. Hari ushobora gukora ikintu uvuga uti kinteza imbere, ushobora guta ikintu. Amahirwe nuko dufite abatumirwa babiri, umwe ari entrepreneur ushaka gutera imbere, undi areba ikintu kiri social gifasha abantu benshi muri rusange, ariko byanze bikunze buri wese hari ikimugeraho. Nagira ngo abatumirwa bacu batubwire ibyo bakora, niba hari ese hari icyo bibamariye mu by'ukuri, ku buryo wavuga uti wenda kuva utangiye kugeza aho uyu munsi hari ikintu bikumariye, ku buryo yaba ari ikintu uvuga uti nanjye mu by'ukuri ntabwo naruhiye ubusa, sindimo kuruhira ubusa. Cyangwa nkuko twahereye kuri Claude n'ubundi gato. Yego, birakimaze kubera ko ndavuga nko mu buryo nka bubiri cyangwa butatu. Cya mbere, yaba njyewe yaba na Line, buri kintu kiba kigoye ni ukugira ngo ikintu ukora kimenywe mu rwego rw'amategeko n'igihugu cyawe. Iyo ukora ibintu bitari baringa, ni ijambo abantu bakunda kumva, kuvuga ngo ONG cyangwa NGO nyobo ifite ibyangombwa by'ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere, business ya Arifam ifite icyangombwa cya RDB. Cya mbere ni uko n'igihugu kiba kigushyigikiye. Icya kabiri ni uko nawe ubasha kuvuga ufite aho uhera, ukavuga ngo nyobora umuryango ufite gutya, ariko umuntu yabaza na RGB akumva ko uwo muryango uhari cyangwa RDB, nta nubwo ari ukubaza wenda ufite proof, izo certificate. Cya kabiri, abantu mufasha nabo baba ari testimony nziza. Ukavuga ngo NGO ikorera Kimisagara cyangwa Imbazi, bishobora kugenda tukabaza nubwo ari ibintu byemerewe gukorera mu gihugu hose, ariko uba ufite nk'ahantu ukorera, usanga rero n'abantu mufasha nabo batanga ubuhamya. Ikindi cy'ingenzi ni uko imirimo mukora imenyekana mu buryo nakwita bushimishije, yaba muri iyo komino turimo, yaba ku rwego rw'akarere, umurenge, kuzamuka ku gihugu na mpuzamahanga. Urigeze kubivugaho, nanjye hari amarushanwa nagiye nitabira cyangwa se n'ibihembo nagiye mbona kubera nyine ibyo bikorwa nkora, nubwo biri social, ariko iyo ufite initiative nk'iyo ngiyo, ukitabira training nko mu gihugu cya Amerika, ugiye muri gahunda za guverinoma ya Amerika, mu bintu byatangijwe na perezida wa Amerika, hanyuma ukitabira wenda ukabona nka prize cyangwa igihembo nko mu gihugu cy'Ubufaransa, ukitabira nka training yindi East Africa, ni ibintu bumva ko n'abantu babyumva, bavuga ati ibyo byose nubwo akiri umuntu ukiri mutoya kandi afite ibintu akora, hari uburyo twamufasha. Hari nigeze kuvuga ko yagiye akora connection muri izo training, ntabwo ushobora kujya muri training ngo wava udahuye n'abantu, kandi abo bantu nabo baba bafite ibindi bakungura. Ubwo rero nta nubwo ari twe byonyine biba bifitiye akamaro nk'uko warumbajije, biba bifitiye n'akamaro n'isi muri rusange, nubwo dushobora kujeneraliza, ariko baranishimye. Nkeka ko nyinjira muri studio ya Isanga nabonye certificate nyinshi utabara ngo urangize, bera n'ibyemezo by'ishimwe nyine, cyangwa se bigaragaza ko abantu bahari kandi bakora. Natwe rero tuba dufite ibindi umuntu atavuga. Ushobora gusoma nka biography ya Line cyangwa iya Muhire, ukagira ngo ni abantu bafite ubutunzi burenze cyangwa se bagezeyo. Cyangwa no guciye no muri ryo uvuga, nge nasomye bio yawe, ntabwo ihura n'imyaka. Cyakaba rero ari ikigaragaza ko u Rwanda rufite ba entrepreneurs b'abazaza. Tutarajya kuri Aline, ibiganiro nk'ibi byacu bigomba kugira impact ku babikurikira, surtout turi muri monde ya benefice. Niko yajya no bantu bavuga, byanze bikunze tukeneye kubaho, tukarya, tukambara, tukagera gute. Ndashaka kugira ngo nk'abantu badukurikiye, hari icyo ntekereza ushobora kuba warungukiyemo aha ngaha, wenda ibihembo, za connection zitandukanye, ariko byose biba bigamije ku mibereho myiza yawe. Hari icyo mu mibereho myiza yawe bifasha. Ntekereza ko wihinduye akazi,
numva ari ikintu kinakomeye No. ku bajene nubwo tuvuga ngo turakora ibintu biri social ariko ushobora no gukora ikintu mu by'ukuri kiguha akazi wenda noneho bigahera aho bijya no hanze bigera gusa ko niba nawe wakuyemo akazi nibyo kugira ngo twajya kuri Aline. Okay, murakoze. Njyewe icyo nakuye muri ibi nkora ntago ari ikintu gifatika kuko ni n'ibintu birenze nakuyemo connections. Ubu ngubu hari ahantu najya nkavuga ati nkeneye iyi service bakayimpa kubera ibyo nkora, kubera abo tuziranye, kubera izo connections nakuyemo. Ikindi ni trainings. Ubu ngubu hari aho njya bakavuga bati uyu ni umuhinzi, uyu ni agronome, uyu ni umutekinisiye, kandi ntago nabyize. Urumva ni skills zindi ziyongeye kuzo nsanzwe mfite. Na prizes narazibonye. Urumva izo prizes nizo dukoresha dukora nka prototype, koresha nka transport, expenses za business. So izo prizes nizo tuba dukoresha muri business. Ariko uretse ibyo no kuba impactinga community kuko nabashije guha abantu akazi kandi abo bantu nta kazi bari bafite, ndabaha trainings. Wasanga nko mu mwaka umwe cyangwa ibiri nabo bazakora akazi kabo, bazakora business zabo muri agriculture. So biramfasha personally, bigafasha na community. Yego, gira ngo ikintu nkunze nanone cyaba n'isomo ku rubyiruko rudukurikiye. Hari Jean Jacques cyo abantu bajya bakunda kuvuga ngo abajene muri iyi minsi babaye money oriented instead yo kuba skills oriented. Gira ngo icyo abadukurikiye cyane cyane urubyiruko bashobora kwigira kuri Aline ndetse na Claude nuko bahaye umwanya kuzamura ubumenyi. Ngira ngo ubumenyi binyuze muri trainings, izo workshops mwaragiye mukora, ari naho mwagiye mukora networking. Numva ari ikintu gikomeye cyane haba mu buryo bwo kugira ngo umujene yihangire umurimo kuko buri akenshi ibintu byose bitangirana n'ubumenyi. Ngira ngo hari aga proverbe kavuga ngo skills pay the bill. Naho nashaka kugira ngo ari aho tuva hari naho tujya. Mbere yo kubona amafaranga ugomba kugira ubumenyi bwo kugira ngo aya mafaranga yire gute aboneke. Noneho waruvuze ikintu cy'abajene muri iki gihe bamugane ntabwo bamenye ikibanziriza ikindi. Hari igihe yumva yabona amafaranga ariko atabanje kumenya uburyo agomba kuyabonamo. Ikintu twabwira abajene nuko badukurikiye nuko bagomba gushaka ubumenyi bubatuma bagera kuri ya mafaranga. Ariko nyine nabyo bifata igihe. Umvise abatumirwa bacu wenda n'undi turacyagana ariko ntabwo babyutse none ngo bahite babona amafaranga. Ariko Aline ntabwo atubwiye neza, ntabwo atubwiye neza mu by'ukuri nka business woman. Hariya niko babita nka business woman. Agafaranga karaboneka? Karaboneka kuko nk'ubu ngubu tuba dufitanye partnership n'izindi companies. Mu minsi ishize nari ndi gukora na Sina Gerard nabubakiye system, hydroponic system. Birumvikana iyo umuntu akoreye service uramwishyura. Good. So as a young entrepreneur, what are the challenges are you facing, especially in this period of COVID-19? In this period of COVID-19, challenges are a lot. They are very adult. So, for instance, currently the customers, it's hard to get customers because the economy of country have reduced a bit in the financial terms. So, which means also the purchasing power of people have reduced. However, the prices, like if I'm going to buy the seeds, prices didn't change. Like I invest a lot, but in return, it's not like I would expect in 2019. It's not like I would expect before this COVID. In addition, one of the biggest challenge because of COVID-19 and the lockdowns, so it's hard to go to the field and you have to go there and see how the agriculture is going. So it's hard to go there, you need to get the clearance, which might take some time.
and if you delay, some things are not going to go as you expected. So those are the main challenges because of COVID. But even before, the investment is it is still needed. So we need more money to make more impact. Yeah. Muhire, generally, what are the challenges that you are facing in your organization? It's the same in the business side. Ariko muri social side, nuko vulnerable people are becoming more vulnerable. Kubera ko n'abantu batagira niyo creativity cyangwa innovation. Noneho wakumva kubona kubera wenda polisi ihari cyangwa se n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ugasanga hari ibigenda biba bituma n'ubundi bwa bushobozi buke bafite bukomeza kuba buke. Ariko tugiye muri domaine ya NGO urakora nka proposal cyangwa umushinga ushaka nk'inkunga, donc umuntu wagutera inkunga akubwira ati ingendo nizemewe hagati y'akarere, n'ubu kujya gukorera training wenda ihuye uri Kigali uzasanga nibyo bashaka gurushya nka organization, ariko nugera abantu wenda ugiye gukora training usange bari limite cyangwa se niba narenga umubare bakubwira ko ugomba kwitabira gukora nka test, expenses zibe nyinshi, ariko nanone usange binavuga ko training zitemewe kubera ibyemezo by'inama y'abaminisitiri. Ariko nanone ugasanga na challenge hari nuko n'abantu bamwe na bamwe batubahiriza n'ayo mabwiriza kugira ngo n'ibintu birangire, ko n'ababeneficiaire dufite n'abanyarwanda. Rero ugasanga hari n'abarwariza covid, dufite nk'umwana n'icyiza barwaye covid mu bari bagiye gukora ikizamini cya leta ariko yarorohewe. Ugasanga rero access kuri tools zishobora nko kudufasha gukomeza kwempoweringa abantu bacu ziri limited kubera pandemic, ariko nanone no kuba umuntu yakurugura ubwo bumenyi usanga bisaba nk'ikoranabuhanga abantu bacu ntaryo bazi cyangwa se ntibafite n'uburyo baza accessinga. Kubwira wenda mu mama w'imyaka nka 50 ufite nk'abana nka barindwi bata telefone tuganire kuri Zoom ugasanga ni ikibazo. Rero ugasanga izo challenge nyine z'uko inkunga yaragabanutse n'abantu ubwabo bari kugenda bahura n'ibibazo, ntabwo ari ababeneficiaire gusa n'abanyarwanda muri rusange. Usanga rero harimo ikibazo cy'uko nyine communication donc n'ubufasha bwajyaga butangwa mbere yuko covid iza bwaragabanutse. Nanone n'izindi expenses zigenda ziboneka zitateganyijwe muri ibi bihe. Jean-Jacques, hari navuga ko hari ikibazo muri rusange mu Rwanda kijyanye no guterwa inda kw'abangavu, aho usanga imibare igenda izamuka. Muhire nyirango ugera cyane muri community, mu bana muri abo abana mukorana mugenda mufasha harimo n'abo bana bavutse ku teen mothers. Uhite unaduha ishusho ubona muri community, ese abo bana baravutse bate, ubona ari iki bakeneye, n'ubuhe buvugizi bakeneye kuba bakorerwa? Ngira ngo ndavuga n'ibitekerezo byanjye. Yes. Ariko niga ko bari abana bakeneye gukorerwa ubuvugizi mu buryo bubiri. Ubwa mbere ni ukumenyekana, ubwa kabiri ni uguhabwa imbaraga. Kumenyekana ntabwo mvuze ko badasanzwe bazwi, ariko ni ukubanza no kumenya ya makuru iwabo cyangwa se aho baba batuye, kuko usanga benshi bamenyekanye ko bagiye gutanga ikirego cyangwa se uko baje bagana umuntu basaba ubufasha, ariko ugasanga nk'umuryango we ntiwagize n'uruhare mu kugira ngo uwo mwana amenyekane. Kandi iyo umwana muto yamenyekanye donc wabyaye n'umwana we yabyaye nawe agomba kumenyekana akanandikwa, nta kibazo rero gikomeye. Cyane cyane muri ibi bihe bya covid byagiye byiyongera. Twebwe muri organization yacu hari abo dukorana nabo, dufite abaparteneri, dufite abana barenga 10 batewe inda, usanga harimo n'ushobora kuba afite imyaka nka 16, umukuru afite nka 21. Urumva abana bariyo muri iyo age range baba bakiri batoya. Ibibazo rero baba bafite ni nk'ibyo twavugaga, buri wese afite inkuru itandukanye. Natewe inda n'umuntu wambwiye ngo agiye kungurira ikintu,
atewe inda wenda ntabwo ndi kuvuga kuri kese y'abo dufasha ndi kuvuga muri rusange, natewe inda wenda n'umwarimu washaka kumpa amanota, natewe inda n'umuntu wanguriye wenda imyenda, ariko ikibazo kiba gihari kuba ari ukumenya ngo n'izo nkuru zabo usanga hari igihe bazihisha, akaba ati nimba ko yanteye inda wenda muhire baramufunga kandi yajyaga anyereza ibyo bibiri wenda nkagurira n'umwana amata, ariko ugasanga twarimo tuvuga uburenganzira bwa muntu, umwana afite uburenganzira ku muryango, akagira n'uburenganzira uwo muryango ukabona atekanye, akagira n'uburenganzira bwo kubaho neza, ntabwo ari kubaho gusa. Ubwo rero hari abantu usanga bitinya bakavuga bati nimba umuntu wanteye inda baramufunga, cyangwa se n'umuntu yamuteye inda ashobora no kuba umuntu ukomeye ukora wenda no mu nzego zitandukanye. Rero icyo bakeneye ni ukumenyekana kugira ngo bafashwe no kwivanamo bwa bwoba, aribyo bishobora guca mu mahugurwa cyangwa se no mu bintu bisanzwe na counseling. Ndaguha urugero ko mu bana 10 tureberera muri no minsi dufite, hari ukubwira ati njye nkeneye 10,000 byo kugira ngo ncuruze inyanya, ugasanga 10,000 wenda nitubara n'aho agiye kurangura azi amafaranga azarenga, nitubara n'aho azacuruza ikibanza ntikirimo, najya ku muhanda ubucuruzi bw'umuhanda ntibwemewe, abashinzwe umutekano bazamufata, usanga ibibazo ni byinshi. Rero baba bakeneye kuganirizwa, undi ati igihe nahita nguramo telefone nkajya mpamagara inshuti n'abavandimwe wenda n'umugabo wanjye. Rero urumva bakeneye gutegwa amatwi, bamenyekanye, bakumva, hanyuma bakanafashwa. Ikibazo rero cyo gufashwa cyo ni ikintu gikomeye kuko abenshi ntibaba bazi ibyo bashaka gufashwa. Urakoze cyane Muhire, kugira ngo tusigaranye iminota mike, turimo tugenda tugana ku musozo. Aline, your advice on the Rwandan youth? Wenda nubwo umwanya ni mutoya tugerageza kuwukoresha neza. Aline mbere yuko atangira nagira ngo aze kwibanda cyane. Olivier, abatumirwa bacu bari kuri ntabwo bari muri domain imwe. Umwe ni rwiyemezamirimo wikorera, undi ni umuntu business entrepreneur na social entrepreneur. Nagira ngo muri message kugira ngo hari ni bose nuko baraduha message ku rubyiruko ushingiye ku igihe watangiraga uko wari uhagaze, ese niki wabwira abajene badukurikiye bagenzi banyu urugendo rwanyu, ese mwabatinyura gute kugira ngo nabo bakore nk'ibyo mwakoze buri wese muri domaine arimo? Okay, murakoze. Njyewe natangiye nta kintu mfite, ndabizi ko n'urubyiruko bavuga bati se twatangira gute, nta mafaranga dufite, ibintu byose bisaba amafaranga, ariko amafaranga ntago ari aya mbere. Icya mbere ni passion, ubushake. Ese ikintu ugiye gukora uragikunze? Iyo ukunze ikintu ugiha n'umwanya wawe, ukaba wanakwisacrificinga mu mafaranga make ufite, ukaba hari uburyo byagufasha kugira ngo ukigereho. So icya mbere ni passion. Niba hari ikintu wumva ushaka gukora muri wowe, shaka umuntu umugisha inama, kuko ntabwo wakora ikintu abantu batari kukugira inama. Ugomba kugisha inama, ariko ukamenya ngo ninde ungira inama. Niba ushaka wenda nko kuba umuhinzi, hari umuhinzi muturanye, hari umuntu uzi wahinze, mwegere umubaze bisaba iki, ese birashoboka, bisaba iki, aguhe basics, aguhe information ku cyo ugiye gukora. Ikindi ni ubushake. Ubushake nibwo bushobozi bajya babivuga mu Kinyarwanda. So iyo ufite ubushake ikintu wakigeraho, ntabwo bisaba amafaranga, bisaba kwiyemforma ku giti cyawe. Kandi ikindi hari amahirwe menshi, there are a lot of opportunities, kandi zimwe zibana expired tutazibonye. So hari amahirwe menshi. Nk'abanyeshuri haba hari amakompetisiyo menshi y'abanyeshuri, uretse n'ibyo no mu kutugari haba hari nk'ibintu bitandukanye, haba hari volunteering opportunities. Ibyo bintu rero nibyo bigenda bikugira uwo uzabawe. Kuko nanjye natangiye volunteeringa ntaramenya icyo nshaka kuba cyo, ariko the more na volunteeringaga mpura n'abantu bambwira you can do this, so niho nahereye. Mbese ntabwo bisaba amafaranga, bisaba ubushake. Thank you so much. Claude, in 1 minute.
nkunda kubwira abantu ku giti cyanjye hari moto nkoresha ivuga ngo live to achieve. Ubaho nyine wumva ko hari ikintu ushobora kugeraho. Amaze kubivuga gushaka ni ugushobora. Ntabwo ari byo jyenyine gukora ibikorwa byo gufasha abana, hari abantu babitangiye nk'urubyiruko. Iyo ufite igitekerezo wagombye kugisha inama, wamara kugisha inama kugira ngo bakuyobore aho ugera, ukagikora mu bushobozi, ukabaza hanyuma ukagera aho ugera. Urubyiruko rero ndimo nsoma kuri Twitter mu mujyi wa Kigali bavuga ngo nta myaka 100, ugasanga wenda hari n'amabwiriza bari kwica muri ino minsi. Ni twebwe Rwanda rw'ejo, ni twebwe hazaza h'igihugu. Ibyo dukora byose ni ukugira ngo tube abantu b'abagabo. Ushobora kuba rero umugabo muzima cyangwa ukaba umugabo mbwa, niko bakujya bakunda kuvuga. Amahitamo ni ayacu kugira ngo tugire icyo dukora nk'abantu bakiri batoya, kandi byose birashoboka. Ubuhamya bwa Aline n'ubuhamya bwanjye nkeka ko bushobora gufasha wenda abantu batandukanye. Ushobora kuba ukunze ikintu kitajyanye no gukora ubuhinzi cyangwa se kitajyanye no gufasha community, ariko cyose kigashoboka. Igihari rero ni uko turi mu gihugu gitanga amahirwe, turi abantu bafite ibintu byinshi bashobora gukora, buri wese afite uruhare rwo kugira ngo agire icyo akora. Urakoze cyane Claude. Reka tushimire abari bakurikiye Isango Star TV, tubashimira kandi ko mukomeje kutugaragariza urukundo mukunda ibiganiro tugenda tubagezaho. Ngira ngo uyu munsi nk'icyo twatahana cyane cyane ku rubyiruko, mperengera ngo ku byo Aline yavuze, yagarutse ku kijyanye na passion, no kugira umuntu kumentaringa. Iki ni kimwe mu bintu bijya binanira urubyiruko, kandi ni ikintu cyiza cyane Jacques, kugira mentor. Then tubwira kugira passion, commitment, ndetse no gufata opportunities ziba zigiye zitandukanye ziboneka, yaba kuri internet, muri community aho dutuye, ndetse n'izindi zigenda zitangwa n'igihugu. Nanone ikintu cyiza Muhire avuze, live to achieve. Amahitamo abaraye umuntu ku giti cye, ni wowe uha umurongo ubuzima bwawe ndetse n'ibyo ushaka kugeraho. Reka ngushimire cyane Muhire Claude kuba witabira ikiganiro. Wakoze cyane. Aline wakoze kuza. Jean Jacques nawe wakoze. Asante sana. Murakoze cyane. Ikiganiro The Partner Show nakagaruka.